Na gugu gugu. Tuti bye bye ingona gugu. Eke. Ni ingona. Iyo ndirimbo ni iy'ingona. Ko wikanze ni iy'iki? Ni indirimbo y'utunyoni. Ni ukuvuga ngo ibiro 2. Hoya rata. Wari Ingorata. Ibiro arya 2. Ibiro 2 uyu nguyu. Nyamuneka nimugire amahoro y'Imana. Muri abahanzi? Yego. Tumaze kugira gute? Gufungura. Tumaze kugira gute? Gufungura. Dusubiye hehe? I Kigali. Iki ntabwo ari Kigali kigize gute? Cyaraye. Ngo? Cyaraye. Umwana TV ndayikunda, Umwana TV ndayikunda, oh babyeyi umwana wese n'umutware, nkunda ibiganiro byayo byose, nkunda impanuro zayo zose, nkunda ukunagira abatoye inama, yo babyeyi mwite ku bana batoya bose, Umwana TV nuko arabikwiye, akwiye impanuro z'ababyeyi bose, abayobozi mwese muyisure, ababyeyi mwese muyisure, kuko Umwana TV ni impanuro, Umwana TV n'urukundo, Umwana TV n'urugwiro, oh babyeyi n'inzira yo kumenya ibibazo, ibibazo abana bato bagira, uburenganzira bwabo bwubahwe, binyuze mu ijwi ry'Umwana TV. Ijwi ry'Umwana TV ryumve hose, oh babyeyi ijwi ry'Umwana TV ryumve hose, Umwana TV ndayemera. Umwana TV yogere, Umwana TV yogere, Umwana TV yumve hose, Umwana TV ndayikunda, Umwana TV ndayikunda. Reka tubahe ikaze bakunzi b'Umwana TV. Ndizera ko mumeze neza kandi mukomeye, mushima Imana, mushima Imana rugira rugena byose, niyo twizera kandi niyo twiringira. Ino mu Rwanda tumeze neza, ndabwira abari mu mahanga cyane cyane abana muri hirya no hino ku isi, abari ku migabane itandukanye y'isi, bizere ko mumeze neza kandi mukomeye. Ku Mwana TV nanone turi kumwe n'abana beza we, beza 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 beza, buriya babishaka bahita baseka bikarumye bikarumye, ariko ntacyo bitwaye, tugiye kuganira nabo. Ni abana nyine b'abanyempano cyane cyane aho bazi kuririmba, bazi gusenga, bazi no kurya, bazi kunywa, bazi gukina, buri kimwe siko bimeze. Amakuru yanyu ni meza. Wewe witwa? Ndayishimiye Noverdi. Witwa Ndayishimiye Noverdi. Ndayishimiye Noverdi. Wow, umeze neza? Urakomeye? Turagusuye ku Mwana TV. Urumva utishimye? Ndishimye cyane. Ngo banza usuhuze bano bantu bapepera uti mugire amahoro y'Imana. Mugire amahoro y'Imana. Aha. Wewe witwa? Nzayisenga Theophile. Nzayisenga Theophile. Nzayisenga Theophile. Inki uzasenga? Inshuti y'Imana. Imana. Okay. Amakuru yanyu? Mumeze neza? Murakomeye? Novardi wiga mu wa kangahe? Mu wa mbere. Mu wa mbere primaire cyangwa muri gardienne? Yiga muri gardienne? Rusamaza. Eh? Rusamaza. Urusamaza. Urusamaza ni abana bato, ibinyoni ziga muri gardienne. Urusamaza nyine. Mama Repo, urusamaza ni iki? Ni ikigo niko cyitwa, ariko ari muri gardienne. Okay. Aha, wowe wiga mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Mu wa kabiri. Nawe uri ku kigo kimwe nawe. Aha. Ariko ngo muzi kuririmba? Turabizi. Eh? Turabizi. Muzi kuririmba neza k'abahanzi? Ngaha nimuririmbe twumve. Akanuma karitse ku nkombe z'ikiyaga gatera amagi 5 mu cyari hashize igihe karaturaga haba mu twana kakazinduka kajya kudushakira ibyo kurya. Umunsi umwe ingona zishaka kugarurira utwana tw'akanuma tuzibonye turigurukira tugenda tuvuga Kagiye. tuti: "Bye bye ingona." Na gugu gugu. Tuti: "Bye bye ingona, gugu gugu." Ariko rero niko iyo ndirimbo se ni iyande? Ike? Ni ingona. Iyo ndirimbo ni iy'ingona? Ko wikanze, ni iy'iki? Ni indirimbo y'utunyoni. Ni ukuvuga ngo ni iy'iki? Ni mu byumvikaneho, ni iy'ingona cyangwa ni iy'utunyoni? Ni ingona. Ni iy'ingona. Ngo tugende, uwa mbere aravuga ko ari iy'iki? Ari ingona. Iy'ingona. Wowe? Inyoni. Ni iy'inyoni. Ubwo ni ukuvuga ngo rero nimba mbyumva neza, egamira, nimba mbyumva neza, ubwo ni uvuze ko ari iy'utunyoni, wowe ukavuga ko ari iy'iki? Ari ingona. Ubwo ni ukuvuga ngo ni ingona yayiririmbye? Oya, ni utunyoni. Ni utunyoni twayiririmbye? Ni utunyoni twayiririmbye. Ubwo noneho ntabwo ari ingona? Ni ingona yayiririmbye cyangwa ni inyoni yayiririmbye? Ni inyoni. Ni inyoni. Ingona iburijwemo. Ingona twayibeshyeraga se? None se ko ingona yari ishaka kurya utunyoni? Ingona yashaka kurya utunyoni. None ubwo indirimbo ni iy'iki? Ni inyoni. Ni iy'iki? Ni inyoni. Ngo mwiyamashyi, muratsinze, murabambere. Ngira ngo twiganire rwose, tubwizanye ukuri, tubeshyanye, sibyo? Yego. Ukunda kurya iki wowe? Nkunda kurya ibirayi. Ukunda kurya ibirayi. Wowe? Umuceri. Umuceri. Aha, noneho urya ibiro bingahe by'umuceri? Umbeshye, ubwiza ukuri. Arya ibiryo bingahe uyu nguyu? Ibiro bingahe? Byibuke neza nawe ubyivugira atakubekera. Ni bingahe urya? Ikiro kimwe. Ikiro cy'umuceri. Aha, arya bingahe? Uvugisha ukuri, arafite isoni. Ibiro 2. Arya ibiro 2. Hoya rata. Wari Ingorata. Ibiro Arya 2. ibiro 2 uyu nguyu. Hoya, arya ibiro Bingahe by'umuceri? Arya ikiro kimwe. Arya ikiro kimwe, nibyo? Ye. Urya ikiro kimwe. Reka tugendane. Imboga ziba zingana iki? Ntabwo ziba zuzuye igisorori? Ziba zicyuzuye. Ziba zicyuzuye, nibyo? Ziba zigeze hagati. Ziba zigeze hagati. Ariko ku kiro cy'umuceri, ikiro cy'umuceri. Aha, noneho uyu nguyu arya ibirayi bingana iki? Urusorori ni urusorori, urya urusorori wowe yahira tata. Nuko. Urusorori rungana iki? 5. Eh? 5. Ibiro 5, ibiro 5 by'ibirayi tata wa twese. No none ikibazo kiri mu byo mubwiza ukuri, ntibubeshye, mubwiza ukuri, munywa igikoma cyangwa munywa icyayi? Tunywa igikoma. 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 Noneho urashaka kumenya unywa ijaga y'igikoma ninde? Wowe unywa ijaga y'igikoma? Wowe. Njyewe nkanywa. Wowe unywa ingana ite? Ntabwo wowe Nkabyizuye igikombe. Ni ukuvuga ngo uyu niwe unywa cyinshi. Njyewe nsuka igikombe nkacyuzuza nangira nkanywa. Uyu akanywa ijaga y'igikoma. Ariko uyu nguyu ashobora kuba Yuzuye cyane. Cyuzuye cyane, ariko bivuze ngo uyu nguyu ashobora kuba anywa isafuriya yose y'igikoma. Ngo iki? Isafuriya y'igikoma ntuyinywa ukayimara, ukayicara ukajya uhuha ngo. Oya, ni igikombe. Ni igikoma, ntabwo sibyo, isafuriya irahuha gutya akubita ku yacuruza. Oya. Ngo. Imigati ni ingahe? Tujya tubwizanye ukuri. 5. Wowe nawe ni 5. Yewe tata we, ko numiwe. None se ikindi kibazo, tubwizanye ukuri ariko ntimumbeshye rega, ndashaka ko tuganira, sibyo? Rwose mubwize ukuri, ubu ngubu gutekereza akantu keza gashobora gusetsa abana wenda mufite nk'abasitari, dore mwabaye abasitari muri kuri televiziyo, uzi ko abantu bari hano bari kubareba, se wabasuhuje? Abantu bari hano wabasuhuje? None babwira uti nyabuneka nimugire amahoro y'Imana. Nyamuneka nimugire amahoro y'Imana. Ehe, wowe wabasuhuje, none nta gatekerezo se keza mufite kari busetse abana badukurikiye? Muragafite? Muragafite? Turagafite. Kameze gute se? Mugenza nk'uko uraheze mugenza. Yemwe banyarwanda, banyarwandakazi, bigeze bita ugutwi kurahiye, uriza uhanagura ugutwi, yari yahacanyeho umuriro. Byari bimeze bite? Ashyushye. Ashyushye, ugutwi kugucanyeho umuriro. Aha noneho ibyo mwumvikanyeho ni mubindi, ni agatekerezo mugiye kubwira abana badukurikiye. Ninde ukavuga? Okay, tangira rero. Umwana yagiye gusura nyogokuru. Gatangira umwana yagiye gusura nyirakuru mu cyaro. Zamura ijwi kumve neza, ngiye gutega amatwi. Ongera wegamire, nibyo byiza. Umwana yagiye gusura nyirakuru, niho agatekerezo gatangiriye. Maze bamuhereza amata. Kariya bari bafite. Komeza uzamure nyine ijwi hejuru. Arambya. Bamuhereza agaseke. Agaseke kari karimo iki? Amata. Agaseke kari karimo amata. Okay. Inkuru imeze ite? Nimukomeze munyibwire, ndashaka kuyumva. Umwana agiye kwa nyirakuru, bamuha agaseke karimo amata cyangwa bamuhaye inkongoro? Ni inkongoro, aha, yego, noneho? Yari irimo amata. Inkongoro yarimo amata, ariho arakunganira, aha. Aragotomera. Umwana aragotomera. Ararira. Ise araza aramwoza, arakomeza ararira. Sogokuru aba aramwoza, arakomeza ararira. Nyogokuru aba aramwoza, arakomeza ararira. Ise araza aramwoza, arakomeza ararira. Nyina araza aramwoza, arakomeza ararira. Ni ukutubwira agakuru k'umwana wagiye gusura nyogokuru. Nyirakuru. Noneho agezeyo batangira kumuha amata. Noneho bayamuhaye atangira kurira. Aha, ugeze ku wamuhojeje ha? Baramubwira ati ngo habaye iki? Warinde umubibwira umuntu wese wazaga umubaza? Nyogokuru. Nyirakuru. Aramusubiza ati Yamushubije ngo iki? Mwana wanjye, kubera ko uri kurira. Arangije aravuga ngo akada kanjye ni gatoya kandi amata araryoshye. Ngo iki? Ariko ye, ni ukuvuga ngo ubwo umwana bamuhaye amata, nimba nabyumvise neza, yagiye kwa nyirakuru bamuha amata. Bamuhaye amata arayanywa, akada kara nyine kabigejeje gute? Binyereke turebe. Okay, reka turebe nawe. Nuko arangije rero ararira. Yarizwaga n'iki se ubundi? Kubera amata. Kubera amata? Kubera bayamuhaye. Byagenze gute? Ni kubera inda. Ariko muri kuvuga uziko ntari kubumva. Ni kubera inda ye yari yabaye ndende. Yari yabaye nini kubera amata. Noneho arangije ararira. Nose ubwo mukurira arangije, mugume mwegamire kugira ngo abakunzi b'umwana TV bakomeze babarebe nyine. Reka turebe iyo plaque. Ongera ureba. Aka nyurago ndi kuhabona wana. Mbonye plaque. None se mwabana, ubwo rero sasa ngo muri abahanzi, nibyo? Nibyo? Muri abahanzi? Aya nta bahanzi bavuga batyo. Muri abahanzi? Yego. Muri abahanzi? Yego. Muri abahanzi? Yego. Nibyo? Yego. Mwebwe muri abahanzi? Yego. Yewaka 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 yewaka. None se ikibazo, mwari mwakora umuzigo se? Ndirimbe narayikoze, murayifite? Mwagiye muri studio murayikodinga? Nibyo? Ntabwo twajyayo. Ntabwo murajyayo? Muzajyayo ryari? Uri kubipanga? Kuwa gatandatu. Kuwa gatandatu muzajyayo. Ubu muri tayari. Niyo mpamvu mwamamagaye mwavuga uti wowe uzaze rero tukubwire ko twe tugiye guhanga. Dore se ni iy'Imana indirimbo? Yego. Indirimbo ni iy'Imana. Kandi muzabikora. Ese umukuru ninde muri mwebwe? Njyewe. Uyu niwe mukuru. None afite imyaka ingahe? Vugiye nawe avuga iyawe. Afite imyaka ingahe? 8. Uriya afite imyaka 8. Afite imyaka 8. Noneho afite ingahe uyu? 6. 6. Ubwo arakurusha ingahe? 8. Akurusha 8. Wowe umurusha ingahe? Wowe imyaka umurusha ni ingahe? Ufite imyaka? 8. Wowe afite ingahe? 6. Ubwo umurusha ingahe? Murusha 2. Umurusha 2. Noneho uyu nguyu afite 6. 6, uyu afite 8. Urumva ko urusha ingahe wowe? Uri kubibarira ku gatoki he? Ibare turebe. Hari imyaka kurusha. Andusha 8. Akurusha 8. Kwa ko yumiwe. Murebane nyine gahunda. Mubaze yakurusha none. Abana ni abahanga barongorerana. Akurusha ingahe? Umwaka umwe. Kurusha umwaka umwe? Murusha imyaka 2. Ngo akurusha 2. Ni ukuvuga ngo niba wakuboneye izuba. Ariko ko mbona mufite ubunebwe muri abasitari. Ubunebwe muramufite? Uretse gukoraho iyo mikoro. None se ikibazo kimwe nshaka kubabaza. Ubunebwe muzi icyo ari cyo? Uretse gukora kuri mikoro. Ubunebwe ntabwo mubuzi. Novarde, ubunebwe ni iki? Ubunebwe Yego Theo. ni ubuswa. Ubunebwe ni ubuswa. Sawa mugani nibagiye kubabaza. Iyo muri mu ishuri muba abakangahe mu ishuri? Abaye wakangahe? Novarde. Yewe. Wowe ni wowe rwose nta wundi mbaza pe. Ni wowe. Nabaye. Robert. Azanye amanota 9. Azanye amanota 9. Mu bana bangahe? Cyangwa iyo ugiye kubabara bahita bivangavanga ntubabare neza. Bajya bivangavanga. Iyo ugiye kubabara barivanga. Ntabwo uzi umubare wawe. Iyo ugiye kubabara barivanga abana mu igare. Waragowe bisi. Wowe wazanye angahe? 20. Ndaza kureba kuri biro. Okay. Rero nimba mushaka kuririmba, sibyo? Mukumva mushaka kuririmba rwose, murashaka kuririmbira Imana. Mbese akaririmbo kavuga ngo akaze bakadushishura. Yewe uzagashishura azaba nta bwenge agira. Nimuririmbe twumve. Muze twese turirimbire Imana, tuyishengerere irabikwiye, iburasirazuba tuyishengerere, iburasirazuba tuyishengerere, amajyepfo y'u Rwanda tuyishengerere, abana b'i Kigali tuyishengerere, abana bo mu Gisa tuyishengerere, abana b'i Musanze tuyishengerere. Indirimbo yitwa Tuyishengerere Imana. Mwiha amashyi, mwiha amashyi, mwiha amashyi, mwiha amashyi, ibyo bintu biraryoshye. Ibintu ndabikunze. Mukomeze muhatwike n'ubundi hahira rimwe. Mukomeze. Hatwikira rimwe n'ubundi hahira rimwe. Nyine munagira mujye. Okay, ariko ubundi ubu muzi gusenga. Neza. Muzi gusenga. Ndabona rero nyine iwanyu abantu babateguriye cakura. Ngiye kureba nimba mugiye kurya mugasenga. Ndamenya ko muri abana mukunda Yesu. Muzi gusenga? Turabizi. Ariko ntabwo muri kuvuga cyane bisobanuye ko no gusenga mushobora kuba mutabizi. Bo muri kuvuga gake. Byo turabizi. Turabizi. Neza. Bazane cakura hano musenge. Okay. Reka bakunzi b'Umwana TV, ni byiza ko buriya tutoza abana bacu gusenga. Cyane cyane buriya iyo umwana yasenze, uko bimeze kose hari imico myiza akurana. Ikindi murabizi neza ko zimwe mu nkingi zubaka igihugu cyacu n'amasengesho ari muri izo nkingi. Rero kugira abana nk'aba ngaba Bakaba bazi gusenga nk'uko bari kutubwira, ubundi bakaba ari abana nyine bari kugenda badusetsa. Bituma nyine bakura bafite uko batekereza n'uko rimwe na rimwe baba bakunze nyine gusabana n'abandi bana. Ntekereza ko aho muri hirya no hino muri buze kugenda mugubwa neza. Twakomeje kuganira byinshi, indirimbo bamaze kuyivuga, ngo ni iyawe. Ubwo nimba uzayishishura sha uzahabwa ibihano n'Imana. Hari abantu nyine umuhanzi ubundi ntabwo akaririmbo ke atarashyira hariya ntabwo akavuga, ariko bo barakavuze nyine. Abana ni abaziranenge, nuyishishura uzayijyane bazahanga n'izindi. Ntimwahanga n'izindi ra? Kaza. Ese gushishura muzi icyo ari cyo? Gushishura ni iki? Gufata indirimbo y'abandi. Ukayitwara. Okay, ariko icyo kintu nacyo mugihe amashyi, ndumva mukomeye, muzi ibintu pe. Okay, reka rero ubwo nyine kati gatoya dutereke ameza. Ubwo rero ngira ngo mwariho mubwira ko iyo mugiye kurya ngo murabanza mugasenga. Bazaniye nyine ibirayi harya, ninde wambwiye? Wowe wambwiye ko ukunda ibirayi, sibyo? Ubwo nyine ndashaka gahunda ze kureba. Ubwo rero ngiye kubanza mbareke mubanze musenge. Abana badukurikiye kuri televiziyo Umwana TV, munabigishe no gusenga, turebe ko mubizi, sibyo? Ngaho rero nimusenge, nanjye mbonereho Nyagasani Yezu nanjye ampe umugisha. Ku izina ry'Imana Data, Mwana Mutagatifu, amen. Izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yegere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura none, tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago, amen. Isengesho ryo kurya. Mana yacu, umugisha iyo tugiye kurya, udutere imbaraga zo kugukorera, amena. Izina ry'Imana Data, Mwana Mutagatifu, amen. Nukore mubaho neza mwa. Navayo. Perezida. Kubaho neza mwa, tamira ururayi rwose, uzi nyine ururayi rwose rwose, mbona itama. Ururayi rwose rwose. Ntubona tugakubitamo ukagenda neza. Yabaga yabaga. Mwamwe mukunda ibirayi byataye none kuba dusangiye murumva bimeze bite? Umeze neza. Ni ibya mbere. Nzagaruke. Ubwo baraduha n'icyo kunywa, sibyo? Iki kirayi bagitetse neza, nuko sangira n'abana ni ibya mbere pe. Nuko sangira n'abana ibya mbere kabisa. Ego, iyo turi kumwe n'abana tugomba kubatera peti, ukabatera peti. Buriya ubundi bavuga ko iyo umuntu arya aritonda, ariko biba byiza iyo ibiryo ubishyira mu matama yose. Ukabishyira mu matama yose nyine biraryoha. Nk'uru rurayi urumva nyine umwana yarutamiye kabisa, akaruvangavanga mu matama yose, araryoherwa. Nizere ko namwe muri kugenda mugubwa neza. Turi kumwe n'abana bafite peti, ni abana beza, ariko ubundi kubatera peti sibyo ra? Si sawa? Ubwo rero nanjye niyo mpamvu nishimiye gusangira nabo, ariko namwe muryoherwe. Tumaze gufungura, ntabwo twe tumaze kurya, twe tumaze gufungura. Harya abandi tumaze gufungura ra? Ariko aho muvugaga kandi tumaze gufungura, umwuka urahari. Tumaze kugira gute? Gufungura. Tumaze kugira gute? Gufungura. Gufungura iki? Ibiryo. Amafunguro. Rero twagiye, tumaze gufungura, tumaze kugira gute? Gufungura. Tumaze kugira gute? Gufungura. Gufungura iki? Ifunguro. Ifunguro. Ya mashyi ndayashaka, kandi ndayashaka, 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 ndayashaka ayo mashyi, ayo mashyi, ayo mashyi, ayo mashyi, ayo mashyi, ayo mashyi, ayo mashyi. Ariko wowe utari gukomera. Okay, abana. Uraza. Rero murakoze, murakoze. Turaganiriye, twasangiye, kandi muri abana beza. Ubu nsubiye i Kigali, sibyo? Nsubiye hehe? I Kigali. Iki ntabwo ari i Kigali kigize gute? Cyaraye. Ngo? Cyaraye. Nsubiye hehe? I Kigali. Ariko ntabwo ari i Kigali kigize gute? Cyaraye. Ese ufite imyaka ingahe? 6. Ibitoki. Ufite imyaka ingahe? Ibitoki. Nyine imyaka ufite. Mfite imyaka. Oya, reka ifate neza, ifate neza, hagarara, icara neza, icara neza rwose, wongere wegame. Uri guhinamira n'ubundi, uri gutuma wihinamira na gutyo, ukizungazinga hano amaboko. Nimurekure gutya, mumanure amaboko hano. Okay. Wow, bo reka mbashimire. Murakoze, muri abana beza. Muri abana beza, sibyo? Ndabashimiye, mwakoze cyane, mwanyakiriye, turasangira, ewana, mbese mwakoze. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha, kandi mukomeze mugubwe neza, sibyo? Yego. Musezere aba bantu. Hayi. Reka tubashimire namwe bakunzi b'Umwana TV, mbashimire cyane ku mwanya muduhaye, umwanya muduhaye kandi mwiza kabisa w'agaciro gakomeye. Kubana namwe ni byiza. Nimba ari ubwa mbere udusuye, ni ukuri ukore subscribe kugira ngo zino nkuru tugenda dutegura z'abana zigere ku mitima ya benshi, kandi ibiganiro n'amakuru by'abana bijye birushaho kubanogera. Mbibutse ko abantu mwifuza ko twaha abana banyu ibiganiro, cyane cyane kuri za mpano za abana bafite, nimuduhamagare. Abana namwe nimuduhamagare kuri telefone zacu ziri kuri runo rubuga, tuzaza tubasure nimba ubushobozi budukundiye aho muherereye. Ikindi ni uko nababwira ko ari byiza kwita ku bana, cyane cyane kuri bwa burenganzira bwabo, ibyo umwana akeneye byose, bimwe igihugu kimugenera, kandi kikifuza ko umwana wese yabaho muri ubwo buzima, kandi ubuzima bwiza. Byose mubibakorere. Burya uko byamera kose, umwana wawe atagiye mu ishuri, umwana wawe utamwambitse, umwana wawe utamugaburiye, umwana wawe utamutangiye ubwisungane mu kwivuza, umwana wawe utamuzigamiye muri ejo heza, muri ya projet igihugu cyashyize ahagaragara kugira ngo duteganyirize abana bacu, ni ukuri waba wirengagiza ikintu gikomeye. Reka mbashimire, mbibutse ko abadukunda hirya no hino mwampamagara, cyane cyane abifuza ko twajya tubafasha mu misango y'ubukwe nko kubuyobora, ni byiza mwampamagara. Nitwa MC Misango, niryo zina. Reka mbashimire, kuri kamera nari ndi kumwe n'umusaza, umusaza utari agasaza, yitwa Sanzumuhire Shabani. Ni hariya mu karere ka Rubavu niho aba yibereye, ariko inshuro nyinshi aho wamuhamagara hose ni umuhanga mu gufata amashusho, akugeraho byihuse cyane. Ariko ufite ikofi, korana n'abafite ikofi. Nimba ufite ikofi uramuhamagara kuri telefone. Kanze nibuke nimero ye mu mutwe de, kanze nimero ye nyibuke, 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 nyibuke. Ndabizi neza ko ari igihe njya mfata mu mutwe, nimba mbyibuka neza nimero ya Sanzumuhire Shabani. Aha sha, nuzayihamagara ukumva atariyo, zaba ntazi gufata mu mutwe. Ni 0783469280. Amashusho y'ubwoko bwose ukeneye, ibirori, ubwo nivuga ibirori ukombine ubyumve byose. Hari abantu mukenera gukina amafilime cyangwa utuntu nyine two gushyira ku mbuga zanyu mukunda, Sanzumuhire Shabani wamuhamagara kuri iyo telefone nkubwiye hejuru. Arabikora ukizihirwa, ukagubwa neza. Reka mbashimire, njyewe nitwa Emmanuel Kanani, ikiganiro ni Akagaruka ku Mwana TV. Imana y'u Rwanda iragahorana namwe. Nimusezere bano bantu. Bye.